Shaka wa mwana hano yagiye hera, wa mwana hano yagiye he? Ariko umanza ari mu rugo. Wate wa tempo, wa tempo. Karame pa. Ayé mi, tèmi bá mi. Wanjye wa tempo. Sam, sam. Umva, fata ino simukadi, ngiye hariya hirya kwishyuza umuntu. Genda ufate ya telefone uyishyiremo, batazi kumpamagara bakambura. Kandebe phone nyishyiremo, bataza kuguhamagara bakakubura. Akusumba uruno telefone rwagiye. Cyari cyasinze wenda cyanarujyanye mu mufuka kitabizi, twakinesha umutwe. Ubwenge nzi ntabwo bwagatumye kuba nge nabura umuti w'iki kibazo. Nimba phone ntayihari, mize simukadi n'ubundi byarangira bamuhamagara bakamubona, na SMS bakohereza nkazisoma nkazimubwira, na nimero zose nahita nzifata mu mutwe. Ahubwo kankamire bakanywesha amazi se ahubwo. Kankamire gutya nkurya ikinini noneho. He. Jésù. Message kuri simukadi ya mbere. Aha. Iri kuvuga ngo iki? Ko ndeba ari kumwishyuza ibintu byinshi ra. Inzoga yanyweye, yambuye inzu. Jésù. Message ya kabiri, kuri konti yawe hajeho amafaranga 500 y'inyongera. Niko shaka, ninde wampamagaye? Ya telefone irihe ngo ndebe se ninde wampamagaye? 0783910788 076. Telefone iri? 0781085109. Ibintu nkubaza urabyumva? 87 108. Telefone iri? Nka cya kigabo cyari cyambwiye ko nzacyesitarira ku wa gatandatu, bikaba bigeze ku cyumweru kikaba kitama akazi, kirabona umuntu nta nzara afite iyi minsi. Mana yanjye, kaze nshake n'ikintu cyampamagaye. Salama boss. Salama se mwana. Asa ibintu byambayeho man. Urwana ngire gutya ndetse simukadi ni byo ngo rushyire muri telefone. Urabeshya. Ikintangaje kimwe cya nyuma na nyuma, njye ngeze mu rugo, nimba urwana simukadi rwayishyize, nimba rwayiriye simbizi, nsanze ruri kuruka nimero, message zose nakubwira ngo abantu bahamagaye, ngo mobile money imeze bite. Ariko nkanjye nk'umukanishi kanze mbigukora, ariko se ubundi wagihamagara Umva, ngwino ukumva ko tugende. kiri bwite. Ngwino tugende, usomuhamagara wenda yanayiriye, se wamenya yanayishyize. Ngwino tugende gusa, nsanze ari kuruka nimero gusa byonyine. Noneho ko tugende tugihamagare, nuwese Niba ubundi ufite telefone, ngwino tugende, umuhamagare. Tugende tugihamagare twumve ko kiri bwitaba, hanyuma Tugende. nidusanga kitaba turagifungura tuyikuremo iyo simukadi kugira ngo ubone amafaranga yawe ukuntu. Yose ubwo ko umwana wanjye ari kuruka nimero. Nashaka pe. Nawe iyawe yayirutse. 0786987 078 49 46 49. Kunyumvira rwose, subiramo sha, subiramo twumve. 07849 102.3 Kiss FM, haro. Nyumvira rwose, sunyumvira. Njye mvuye hano ari kuruka nimero, na n'ubu aracyari. Ayé mi, Ubwo urumva tèmi ibintu bá mi. bikizwe n'iki? Simukadi ubu ntiyayimize. Noneho niba yamize simukadi, reka muhamagare ndebe ko ari bwitabe kugira ngo tumenye ibyo, cyangwa kirimo kudukinisha. Oya, hamagara, hamagara twumve gusa. Reka ndanyihamagare, reka ndanyihamagare, reka ndanyihamagare. Igicucu. Muhamagare. Imbesire, simukadi mu mutwe. Jesus is Lord. You what? 07249 108. Uzi, reka nkwereke, fata kiriya giti nkwereke, fata kiriya giti nkwereke, fata kiriya giti nkwereke ukuntu tugiye Ayé mi, tèmi bá mi. Ngombwe. Turakubitira rimwe. Aha. Turahita tugikarika. You what? He shock you.